Boniga Minosaha umwana ukiri muto ahoze mu bitwa ba Mayibobo nyuma y'amakimbirana ababyeyi be babgiraniye bikamuviramo kuba ku muhanda wamaze kumenyekana kubera impano afite mu gushimisha abantu cyane cyane abagana hazwi nka Maison de Jeunes mu mpano zitandukanye afite. Cyubahiro Eric umutoza w'umukino wa skate na wabayeho mu muhanda nyuma kabivamo kuri ubu ni ucumbikiye uyu mwana asobanura ko yamutoraguye mu muhanda ariko ngo akamubonamo impano. Ubuzima ararimo bwari bugoye kuko nta byo kurya yabonaga bigatuma ayirwa mu muhanda bukarinda bumwiriraho. Nyuma yo kumukura ku muhanda akamuzana mu bo yigisha ngo yabonye ananirwa n'imyitozo kubera inzara bituma muzaniwe aho anarerera abandi bana batanu yakwiye mu muhanda. None ngo impano ye imaze kumuhesha imidari ibiri. Ndamufata muzana muri group ya skate mbona arabikunze ntangira kumukoresha imyitozo nkabona aramerita cyane arafata vuba nkomeza kumwitaho igihe kiza kugera yazanye aza gukora imyitozo akananirwa vuba kubera ikibazo cy'inzara. Ubwo mfata icyemezo cyo kumufata mujyana mu rugo wanjye tumaranye imyaka ibiri nahise mufata njya kumwandikisha hano ku mashuri ya Kimisagara mugura uniforme mugura n'amakayi umwana atangira kwiga. Rero nagerageje kumukurikirana kugira ngo menye iwabo nza kumenya iwabo nsanga mama we na papa we baragiranye amakimbirane ngo uyu mudari wa mbere uyu niwo yafashe wa speed mu rwego rwo kwibuka sportive ya genocide uyu ni uwa kabiri umwana ufite agashya. Mbonigaba wiswe metre kubera ubuhanga mu mukino wa skate ubu yigisha abana bagenzi be kandi ibyo ngo agaragaza muri uyu mukino ngo bizamugeza kure nk'uko umutoza abyemeza kuko ngo ubu ageze ku rwego rwo kunyura munsi y'imodoka kuri skate. Eric avuga ko uyu mwana yamubonyemo impano zirenze imwe ku buryo ubu ngo yamujyanye naho bigishiriza kubyina muri iki kigo n'ubundi nabwo ibyo akora bitungura abatari bake. Nubwo bigaragara ko impano z'abana zititabwaho hano mu Rwanda mu bindi bihugu baraho zigirira akamaro gakomeye abo bana ndetse bikanabarenza umugabane wa Afurika. Icyakora nubwo akiri muto Mbonigaba Innocent wiswe metre na bavuga ko yifuza kuzagera kure akabasha gufasha nyina watawe na so ubabyara. Ufite ababyeyi? Yego. Muri abana se? Oya. Ntago mu bana. Mbara na coach. Banye na coach wawe. Babo bahehe? Nyine papa we papa nyine papa ya yataye mama rigende umva bizamarira kamaro karenze nakazafasha na mama wanjye agacuruza. Beatbox ni iki? Ngo kuvuga nk'ingoma. Nubwo umuryango wabo wababereye impamvu yo kubaho mu buzima bubi kubera amakimbirane mwarimu uyu mwana wigeze kubaho Mayibobo yamara gukura agafata umugambi wo gufasha abana baba mu muhanda avuga ko na mushiki wa Mbonigaba nawe ngo ubu yamusubije mu ishuri kandi akaba mwigisha skate none ngo aherutse gukura umudari hanze kubera gukina uyu mukino ku mbaraga nke mu gufasha aba bana kuko mu biganza bye ngo hamaze kunyiramo abana basaga 40 kandi nta bufasha bundi asaba ko n'undi mugira neza waboneka yamufasha kuzamura impano z'abana cyane cyane ababayeho mu buzima bubi. Vincent Niyibizi, Royal TV.